Njye nakubwiye. Oya, njyewe oya, ntabwo byemera. Reka nkubwire, uricaye uragaramye, uri kwigendera ku muhanda, ukajya guhura, ukagera gute, ukagera gute, eh? Siwe wa mbere nabangiriye neza, n'uwa kabiri, n'uwa gatatu cyangwa Niko mukobwa, mwaramutse. Umunsi mwaramutse, banza umbwire ibyo ndi kubaza. Uriya mugabo wanjye muziranye he? Ya naho uretse ko twahuriye ku nzira gusa, aramfasha kubera ko nari ndi mu bibazo, nta n'ahantu mfite nagombaga kujya. Nuko rero ntimumenye. Ubu rero warifasha kuzana iwanjye, mbe yigeze akubwira yuko afite umugore? Nuko yarabimbwiye. Mama. Mama. Mwana wanjye. Gusa ko mbona urembye umeze nk'umuntu ugiye kunsiga, ubu wamusigiye. Mwana wanjye, ahubwo ibyo kuzana amazi yo kunywa. Basi umbwira kuri bwaze kumera neza. Mwana wanjye, ndaza kumera neza nkongera ibyo kunzanira. We mukobwa, mukobwa, uri kumara iki hano? Naje gukora amasuku. Va hano. Ukigera aha ngaha nakubwiye ngo iki? Ugomba kugendera ku mabwiriza wahawe. Iyi teritwari wahageze ute? Ko nabonaga hasa nabi. Oh no, njye ntabwo nkunda isuku, sibyo? Oh, urabona nta kintu hatwaye. Oh, ntabwo nkunda isuku cyane burya cyane. Oh, ikindi utangiye kwivanga mu bintu twavuganye, ibyo birimo udatuma ndakara rero. Manager, ibi bintu kuki biri kumara igihe kinini hano kweri? Muze muhite mubijyana vuba. Ese ubundi aba bakobwa bari kuza aha ngaho baje kumara iki? Gira vuba ikure hano. Soni. Mwahereye kuki kugira ngo akubwire ko ufite umugore? Nyine twaraganiriye, arambwira ati byiza tugeze mu rugo n'umudamu wanjye, ndamusobanurira amubwira ibibazo wahuye nabyo. Mbega muri make ibibazo nibyo byakuzanye iwanjye. Wararebye ubona nta handi ibyo bibazo byawe wabijyana usibye kubizana iwanjye? Nta handi ushobora kubijyana. Ifate se wifatire iki? Reka nkubwire, wowe agakobwa nako, sinzi niba uri umukobwa, sinzi niba uri umugore, niba uri n'inkecuru, simbizi. Ndagira ngo nkubwire, burya buri rugo rwose rugira amategeko yarwo, sibyo? Uko rero buri rugo rwose rugira amategeko yarwo, nanjye hano iwanjye ngira amategeko, sibyo? Ese ubundi uzamara iminsi igihe kingana gute? Ndakomeza nshakishe ubundi bufasha rwose, nindabona nzababwira. Mbega ntituzi n'igihe uzagenda waje gutura. Waje gutura, tuzi n'igihe tuzakwihanganira n'igihe uzagendera. Mbega waricaye uradamara, uje kwicara ngo udamare? Si we mbaza? Ntabwo aricyo cyanjyanye cyanzanye. Nta mubyeyi wari umuntu ahura n'ibibazo, kandi ibibazo ntawe ubyihamagarira. Nibura nanjye ndakomeza ngerageze, kuko ndabizi neza ko aha ngaha naje atari iwanjye cyangwa atari mu rugo. Nimbona ubundi bufasha se cyangwa ukabona ikindi kintu cyahindukana, ariko nabwo muramuka mutanshaka nabyo ntabwo nakwishimiza. Usibye ko nubwo uri kumwibwirishwa ngo waje ngo tugucumbikire igihe, ntabwo ariko ndi kubibona, cyangwa yakuzanye kugira ngo ube umugore wa kabiri. Ariko nubwo yakuzana ngo ube umugore wa kabiri nta n'ikintu bimuhaye, ariko buriya twabibona si hari ikibazo cyane. Nta kibazo twaba dufitanye nawe. Umubyeyi ni ukuri, ntabwo naje mu rugo rwanjye kugusenya, ahubwo ni ubufasha nshaka, kandi ushyire umutima hamwe utuze. Ibibazo ndimo n'ibigeragezo ndimo ni ukuri ntabwo binyoroheye. Ariko ibyo bibazo bifasha umuntu wamaze mu rugo rwanjye, nta handi wabona wari ufite ho kujya. Ko icyo kintu kitari no kucyumva buriya igihe wari uri kumbwira ngo ibibazo. Njyewe ntabwo nahisemo urugo najyamo, nyine nibereye ku muhanda nyine byancanze byanyobeye. Mwahuriye mu mbarise, mwahuriye muri buwate, mwahuriye yagusanze ku muhanda, yagusanze ku muhanda. Nari ndi ku nzira. Ariko abagore b'iki gihe ko tubazi ko mwiyemeje kuza gusenya ingo z'abantu, ntabyo uzageraho, kuko uburyo nubatsemo urugo rwanjye ntubizi, ntabwo ubizi pe. Ntabwo ni ukuri ushatse wanyizera, kuko ntabwo ari cyo nicyo cyanzanye. Reka nkubwire, njye nakubwiye ngo buri rugo rugira amategeko yaryo. Alo? Umva. Oya wimbwira amagambo menshi. Ndakubaza icyo kinyendabyo cyagucitse gute? Ibyo bintu sinshaka kubyumva bivuga. Oya ndakubwiye ngo icyo cyane ni kibabaze ku buryo nyina yibwiriza akaza. Izo mpapuro zirakenewe aho kugira ngo impapuro zibure, ari wowe ari nawe mwese mwabura ubuzima. Nta kosa na rimwe rigomba kubaho. Ndakubwiye ngo izo mpapuro zirakenewe kubera ko zibuze ubuzima bwawe bugiye mu kaga. Twese twaba dufite ibibazo. Okay. Nta kintu tuvugana, twongere kuvugana umbwira ko umwana mufite. Sawa. Wowe uba watinze. Natinze. Kanda cyane, kanda. Kanda, ndakanda, ngakanda. Oya nawe geze aho ngaho. Uba abana batubonye. Ureka nakuzaniye akarabo. Ni wemera kugendera ku mategeko yanjye, tuzabana. Ntitaye n'igihe uzatangira. Ariko niba wumva uje kugira ngo unteshe umutwe, ntabwo tuzumvikana. Mubwize ukuri mbaye nguhakanye. Njye nta kibazo binteye. Itegeko iryo ari ryo ryose muzanshyiraho nzaryakira. Nta kibazo mfite. Nonese ko numva amategeko yose uzayashobora, nkaba ndeba ubyutse ugeretse kandi aho nicyo cyakuzanye hano, ni we nyir'urugo. Ntabwo nari kwihuruza ngo nkore ibintu ntazi, nari ntegereje ko mama polisi yanjye. Njye nakubwiye ngo buri rugo kugira amategeko yarwo, ngira ngo iryo jambo waryumvishije, nta nubwo nongera kurisubiramo, sibyo? Ibyo kunyibwisha ngo ibyo ukora, umuntu w'umukecuru ungana nawe si ubwo wakubwiriza ibyo ukora. Uranyikira iki koko wambabariye? Gusa ndagututse no? Nibyo ngibyo nawe, niba ari icumbi rindi, niba utarimaye ureke kumbwira nabi. Ariko si ubwo ndagututse. Ubwo igitutsi kirimo aho ngaho ni iki? Niyo mvuze ngo umukecuru uri wenyine, none se mvuge ngo uri umwana kandi utari umwana? Mvuge ngo uri umwana ra? Ndabona waraje guhangana nanjye muri uru rugo pe, kandi ntabwo bizavamo na gato. Kandi akandi ko ni surprise. Ako ndagukunda mwana we, ko kadashira yose. Kadashirayo kagomba kuba karekare. Nta kuki. Urakoze. Akorewe watinze. Reka nkongera kandi. Agura kandi. Boss aje kuko. Aza se aka nagahumuza uburiri. Sibyo ko. Ndabuhumuza se, ndabuhumuza mburimo nande. Bare ikintu naguhamagariye. Noneho ntuzane bya bintu byawe byo kutanyumva. Ngomba kukumvira. Bitari byo ngiye byose urukundo ruri. Umva nkubwire ikintu ngushakira. Hano uri kumva? Hano boss wanjye amaze iminsi yivugisha ngo arashaka ngo umukozi ikizamu cyabaga hano barakirukanye, ngo arashaka umuzamu. Ntabwo wazamutega agiye nko ku kazi ukamubwira ko ubu wabasha gukora ubuzamu ukaza ukanyegera. Agose ahantu akunda kunyura ni wazi anyura he? Do nubwo wahagarara hakurya ya kaburimbo uzamubona. Aza mu rugo. Oya mu gitondo abagiye ku kazi cyangwa uzaze nimugoroba avuye mu kazi umutangirire hari ikigabo cy'igikara cy'uruda gutyo uzakibona. Ibyo kugira inda ntabwo ari byo ngombwa cyangwa nuko nabona akazi, ariko ikintu nkubwiye nishya ariko ntayo ufite nahita mbona amafaranga icyo gihe ako kanya tugakora bwa bukwe. Urumva ukajya undaza ukajya uza kundaza aho nzaba nkora ubuzamu. Munyumvire njyewe ko nkubwiye gusaba akazi nkuraza he? Ubundi umuntu w'umuzamu agira ubwoba. None se umuzamu akoze mu byuma ku buryo imbwa zitamurya? Imbwa? Nese umuntu w'umugabo nako ntabwo nyine w'umusaza niko nari ngiye kuvuga. Kuki uvuga ngo umusazi? Ureshya nkawe. Nuko byose ari isaza sazi byose ni nka kimwe, ariko ntukavuge gutyo. Ese reka nkubaze nka nk'ubu imbwa yakurya ikakumara koko? Nk'ubu ikuriyeho akantu gatoya nayo ikiberaho waba ubaye? None iramutse indi ikamara nibwo wabyemera? Njyewe mva nkubwire icyo nayo nguhamagariye ni icyo, ariko icyitonderwa subiramo ngo icyitonderwa ikihutirwa ahubwo cyitonderwa. Ukaramuka ugeze muri uru rugo ukerekana ko njye nawe tuziranye, ukandaburiza, urabona ko mba nibereyeho neza, ukandaburiza bakamenya ko ari njyewe nakurabuye, njye nawe nzakwihakana. Nyihakana? Yego. Nkakwemerera se? Nzakwihakana ngaramye. Ntangira akazi nawe umenya gahunda yawe, ukamenya inshingano zawe. Ntabwo narara mu mbeho njyenyine. Aho munsi uje kuba umuzamu wa ubundi se uzaryama? Umuzamu araryama kudashobotse wowe tukaryamana. Okay, message yari yo ngiyo. Urukundo rwanjye rupfa ubusa. Nyamara ushatse wakitonda ukabanza ukabona akazi. Uzanye ibyo kumenyana nawe ntahagaze wagenda umpamagara se nkaza nanjye ngafata kuri ibyo biporezo nanjye nkareba ko nakwibera. Mbese si byo ndakubwira uzi usaba akazi ibiporezo buriya nzi guporeza nzi guteka aho hantu yo akoze ubuzi ko turi mu muhanda wowe nk'ubu wagize umuntu utubona kandi umva nkubwire rero siko nzajya ndara nijoro ijoro se rirabona rifite amaso. Uzajya uza nyine nawe kwaje ukaza uba buhoro ukaza ukaryama hasigaye mu gitondo ukaryuka saa 12 ugasubira mu kazi ntibabimenye. Igiporezo nacyemeye nyine nzakigwa. Hari ikindi kibazo ufite? Icyo nicyo kibazo nari mfite, ufa kungwa mu mbavu aho nzaba ndarizamu. Sawa rero sigaye ukanyumva kwaje niko reka ngende rero ngende ntegereze ndebe ko nta muntu amugwaho. Umva rero icyo nari nguhamagare ni icyo, ubwo reka njya kwita kuri bari abana b'abandi dore isaha zirageze. Yego shushube. Ngungise nde? Jewe shushube. Nga shushu a ninde? Hako waretse ko ubu ufite a, ufite da, ufite sa, na jwa uramufite. Jwa? Njye ndi shushube. Wari ubizi ko ibintu by'akazi nshobora guhita mbyivurugutamo bigapfa. Oya wibi byango bivurugutamo. Yewe uzi ko utanzi. Dore imvura ntabwo iri kugwa wakwivuguruka nk'ingurube mu nda. Uzi ko utanzi. Ariko icyo nkubwiye ngiye nzakwihemba. Nabwo nzaguhemba. Uzongera kunyita icyo kizina, nzahita mvuga ko nanakubonye muri uru rugo, nkahita mbwira boss ko uri umujura wayogoje karitsiye yose, uri kumva? Ariko kuva Jyewe shushu be. Kuva njyewe nkanjye nta kazi mfite, wowe warabonye akazi, ufite umwijogonyero mwinshi. Wikwijogonyera kuko hano tubonye amafaranga twafatanye. Hey, Shushu asakaza, ariko ye njyewe shushu be. Ni wowe watwara inda imbere y'abandi kuko undaza ku izamu. Fata n'ibirabo byawe. Umaze kuba ishwari isi nshishwa. Ariko Mana yanjye, ariko iyi si iteye nabi we. Ubu se n'uyu ni we indaya, umusazi, umusinzi naze, eh? Biteye ubwoba. Ubu se koko, ariko Mana yanjye, iyi si iteye ite koko? Ngire ngo ngize neza, nditanze igikorwa cy'ubutwari, none ndebera. Yewe chérie, madamu chérie. Tabuka hano nkwereke. Kuva nanabera uru rugo rwigeze regera itabi n'inzoga, ibintu byaje gute? Mbwira. Ese ni ibiki? Ninde wakubwiye ngo unzire mu cyumba wowe? Si icyumba cyawe ni iki? Uriya mwana arimo kumubwira ibiki? Icyo nani kubwira? Oneke. Ngo nanzanire amazi yo kunywa. Amazi gira amahirwe, amazi ndayagendera. Ariko ubundi ushaka iki? Ntubizi se? Ariko kagakemuye kabisa ngo amazi, ngo amazi. Amazi yawe ashaka, amazi yawe ashaka agenda. Gusa ndetse bigiye kukumarira iki? Ubu se waruhiye iki? Ibyo twapfuye byose, ibyo twapfaga byose, ugiye kubisiga ubisigire. Iki kintu urakizi ko ugiye kubisiga ukabisigira? Ariko kakwiyegamiza mubyeyi, ako kasiga weguka. Kukunywa amazi, amazi ashaka, si ko ushaka. Mwibyuma, mwibyuma, ndavuze si amazi. Si amazi washakaga se? Wayanyoye? Ibiki washyize muri ayo mazi ngo numva arimo arankarata? Amazi ni wowe uri gukaratereka, ariko disi. Si umuntu yarwaye kuva ryari? Umwiteho, sibyo uyu mubyeyi ararwaye, umwiteho. Urwara ubukira mubyeyi. Nzakomeza ngusure, sha mwiteho ararembye. Nzagusura kenshi pe, sha jya umwitaho cyane, sibyo? Sha mwiteho. Ararembye pe. Bayi rero nanze kugenda nciye ku rugo kandi ikindi uva mukobwa unywa amazi menshi ikirahure ntabwo ari byiza, ntabwo ari byiza kunywa amazi menshi. Ikindi gihe hari mukuru mujye mufunga bafunge kuri salo, reba kuba ninjiye mu nzu yanyu nkagera mu cyumba muba mwaharangaje, naje mpamagara mwese ndababona. Inshuti yanjye urwara ubukira, baye urwara ubukira pe, ndagusengera n'ubu ngubu ngiye ku rusengero. Baye ariko nanjye njye muto utameze neza, baye pe, numva kugusiga ntari kubishobora. Mbabarira ndamwitaho nta kibazo, mwiteho ndakwinginze. Mabuja ko urembye cyane wambaye ntiwamagana ambiranse ko Sinakubwira. Ndakumva. Ndabona amagara yanjye arimo arancika. Uriya mugore sinzi n'ibintu amaye, ndi kumva birimo biramarata bigenda bituma ingufu zicika. Umva ikintu ugiye kugusaba. Ariko kugira neza mara njye ngiye guhagarika ibintu byo kugira neza, maze iyo migisha iyo Mana nishaka izayihore. Ariko reka nkubwire sheri, ibi bintu njye narabikwiyamye, naranabikubwiye. Dore impuhwe zawe nizo zikoze ibi. Wigize umuntu w'impuhwe, abantu bose ibintu byose byo ku muhanda uragenda uyoragura unzanira mu rugo, sibyo? Hama hamwe rero, hama hamwe. Urabona ukuntu uri unkoze isoni. N'impuhwe nakugiriye nka zimwe z'agahore, nkugirira impuhwe, ndatora ndaterura nzana, nzi ko nawe utazantukisha umugore. None reba ibiyo, Ikibazo rero, reba ibitabi, ubu n'urumogi rurahari. Ikibazo ntukizi, ikibazo wowe ntukizi. Uyu mugore urabona atari ibandi, uyu mugore urabona atari ibandi. Umugore wifata akanywa inzoga mu nzu itariye, akanywa amatabi mu nzu itariye, n'ejo bundi n'urumogi azaruzana. Noneho ikibabaje ntukizi nuko azabyisha umukobwa wacu. Umuntu w'umugore ungana gutya. Njye nagusanze mu mibabaro irenze iyindi mibabaro, hafi imibabaro 1000. Ngira numva agahinda karanteruye, umutima wanjye urakubita. Shaka kwanga kumutoragura, ndatoragura. None ndebere ibintu nawe unkoreye. Ushaka ngo umugore mpangane nawe ndare mpanga, wabitangiye urakoze. Hama hamwe, ibi ni bike bibonye, sibyo? Azadukorera n'ibirenze. Nari ko ari imibabaro nyine tumusanzemo, tuje kuyimumara kugira ngo ejo Imana izakwihere. Nuko nyine wayimumaze nyine, reka nawe akwereke buryo ki agahinda yagashize. Ariko byihorere. Ari ngo urabona ngiye ngo ndakwitangira ukabona unsekesheje, umpaye amenyo. Ariko mureke nawe yisobanura, tubwire ngaho, tubwire uburyo byagenze mukuru, tubwire ko byagenze bite.